Shalom, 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 ndabashuje mu izina rya Yesu. Aho muri hose mugubwe neza mu izina rya Yesu. Ndacyakangurira wowe utarakora subscribe wayikora. Twibutse ko subscribe bikorwa rimwe gusa. Iyo ukoze rimwe uba wiyabonesheje, uko nshyizeho kose urabibona. Rero ndabakiriye mwese abankurikirana, abari muri Afrika, abari mu Burayi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, abari mu bice byose by'isi, kuko mukunda kunyandikira, mureba contact zanjye aho ngaho mukanyandikira, mukanga iby'Imana irimo gukora. Rero mugubwe neza kandi bifuje kugubwa neza muri uyu mwaka mushya. Imana ibahire, Imana ibagutume munezerwa, ibyo mwifuza kujyaho byose mubigereho mu izina rya Yesu Kristo. Dukeneye subscribe yawe byibuke, na share na comment, ujye ushyiraho comment. Ndetse ukeneye kumvugisha, izo contact zanjye zigenda uzireba kuri WhatsApp ndahari, kuri email ndahari, Instagram ndahari, Facebook Messenger hose ndahari. Izo contact zanjye uzireba, n'abanyandikira naho banyandikira. Muze kubashima, muze kwitabira iyi channel, munayikangurira abandi. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Mbazane rero ubundi buhamya, dukunda kubaha ubuhamya bw'ibyo mutugezaho Imana igenda ibakorera. Ubuhamya rero yinya mu buhamya bw'ice cya gatatu, ubuhamya part 3. Nzanye kubabwira ibyo bene data bavandimwe badukurikirana iby'Imana ngiye bakorera binyuze kuri no channel, ku ijambo, ku buhamya bagiye bumva nabandi, ku ijambo nagiye twagiye tubagezaho iby'Imana ngiye bakorera. Nongeye kuza kwibasangiza uko babisabye. Mwibuke ko ndakubabwira ko iyo bidusabye nibwo tubitanga, bitabidusabye turabisoma gusa tugashima Imana. Rero twihuse tugiye gusoma Zaburi 107, Zaburi 107:20 haravuga ngo, Zaburi 107:20 haravuga ngo, akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Uwo ni Uwiteka, iyo ni Imana. Zaburi 107:20 ngo Uwiteka akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Abisirayeli baba bafite ibyago n'amakuba, bagasenga bakarira Imana, hanyuma Imana ashaka kubagira neza, ikohereza ijambo ryayo, iryo jambo bakaryizera, ikabakiza indwara, iryo jambo bakaryizera, ikabakiza kwinjira mu mva zabo. Hari ibyo umwanzi aba kugambiraho, hari ibibazo, hari bitandukanye, intambara zitandukanye tuba turi mu isi, ariko iyo wizeye ijambo ry'Imana ukaryakira, rigukiza indwara, rikakurinda kujya mu mva umwanzi yaguteguriye. Zaburi 107:20. Nawe mu izina rya Yesu ufite ibibazo, wakira ijambo ry'Imana, rigukiza indwara, rigutabara. Rero ngiye kubagezaho, abadusabye kubagezaho ubuhamya bwabo kugira ngo mubwumve, mwumva Imana yohereza ijambo ryayo, bakaryiza rikabakiza indwara, bakaryiza rikabakiza no kujya mu mva umwanzi aba yateguriye. Reka duhere ku wa mbere banyandikiye, bamwita Mama Baby. Mama Baby abantu bita Rwempasha muri Nyagatare mu Rwanda, mu ntara y'Iburasirazuba. Rwempasha Nyagatare, Mama Baby ndagushuje niba umurikiye, ngiye gutanga ubuhamya bwawe wambwiye gutanga ukanyihanangiriza. Mama Baby uri Rwempasha Nyagatare, ndagushimiye cyane pastor kubw'ijambo utugezaho. Ngewe sinemeraga iby'Imana rwose, ariko ubwo twari muri lockdown muri mwaka wa 2020, nabonye video yawe wigisha kukwiyingira Imana. Uravuga ngo bamwe biringira amagare n'amafarashi, ngo ariko twe tuzavuga izina ry'Uwiteka. Iryo jambo rero nararyumvise, numva iryo jambo rirampinyuje cyane, kuko wararisobanuye utanga n'ingero nyinshi. Nasabye Imana imbabazi kuko ntayemeraga, ndihana cyane. None pastor ubu nkubwira, ndi umugore wahindutse cyane, sigaye nkunda Imana kandi nkanayubaha cyane. Amina. Uwo ni Mama Baby, ntiyubahaga Imana, yakundaga Imana, yemeraga Imana kwibaho, yabonaga ari byo byiteka mutwe. Ari Nyagatare hamita Rwempasha. Mama Baby turagushimiye cyane, ngo aho yumvaga ijambo rero ngitwa turi muri lockdown, nigisha ijambo rivuga ngo bamwe biringiye amagare n'abandi biringiye amafarashi, aho tuzavuga izina ry'Uwiteka. Ngo yumvishe rimuhinje cyane, akorwa uko narisobanuye cyane, ntanga n'ingero nyinshi. Nawe waza kureba kuri channel, kuri channel yanjye waza kurireba ahantu riri bivuga kwiringira Imana. Hanyuma ngo akorwaho cyane. Nasabye Imana ngo Imana imbabazi kuko ntiyayemeraga, yapingaga iby'Imana. Ngo none uyu munsi yandika aratanga ubuhamya agashima Imana ko ngo asigaye yabaye umugore ushima Imana cyane, sigaye nkunda Imana cyane, nkanayubaha cyane. Amina. Mama Baby, Imana igumisha. Nagiraga no kwiheba kwinshi n'ubwoba bwinshi bitewe n'ubuzima nanyuragamo, ariko ndashima Imana ko ubu byinshi mu byanyihebeshaga cyane, aho mariye kwihana hakunda Imana, byose byarahindutse, Imana yarabikemuye. Amina. Haleluya. Nakwiringira Imana bituma Imana dutabara. Mama Baby, aho uri dukurikiye, Imana igumisha cyane, twakira ubuhamya bwawe. Pastor usinzi ko nabikubwira,
gusa mfite ubuhamya bukomeye bw'iby'Imana yahinduye mu buryo bwo mu mutima ndetse no mu bifatika. Pastor, nukwinda gushimiye cyane, Imana ikorera iguhembe byinshi uyu mwaka mushya. Urakoze mama baby kunyifuriza guhembwa n'Imana, Imana ingire neza impembe. Hanyuma turagushimiye wowe mama baby utanze ubuhamya, ntiyemeraga Imana, ntiyagizeraga Imana, ariko amaze gukurikira ino channel mu gitwa Tumiroko Down umwaka ushize, yizera Imana, akorwaho n'ijambo ry'Imana, none Imana igenda ihindura ubuzima bwe. N'ibyamwihebeshaga bikamutera ubwoba mu buzima, Imana iragenda ibikemura. Nawe umurikiye ushobora kuba wihebye, ushobora kuba ucitse intege, izera ijambo ry'Imana, Imana irakora kandi kwitayeho. Mama baby twakiriye ubuhamya bwawe n'amashimwe yawe. Tujye kuwa kabiri, Karangwa na Karemera. N'umusore witwa Karangwa n'undi witwa Karemera, barahitwa Shanghai, China. Bari mu Bushinwa ahantu bita Shanghai. Twe turi abasore tubana. Tumaze imyaka 9 hano muri China. Pastor, turagukunda cyane kuko iyi channel yawe yadufashije mu gihe gikomeye cya COVID-19, abantu bapfa cyane hano turi mu Bushinwa. Yes, turizi mu Bushinwa bikomeye. Karemera na Karangwa barashimana ko kuri kino channel byabafashe cyane mu gihe byari bikomeye. Mbese iyo tutabona iyi channel twari kuzicwa n'ubwoba no kwiheba kubera byaberaga hano. Turagushimiye ko washyizeho contact zawe kugira ngo tukuboneho tukwandikire. Pasiteri, tuzaguhamagara tukuvugishe neza, tuguhe details, tuguhe details z'iby'Imana yawe yadukoreye mu gihe tumaze dukurikira iyi channel yawe. Urakoze mushumba, Imana igumushye. Amina. Uwo ni Karangwa na Karemera bari Shanghai, China. Bafashijwe cyane n'ijambo bagenda bumva kuri ino channel, ijambo bagezaho ko Imana ibakunda kandi Imana ibitayeho, yarabafashije cyane, bafashijwe n'ijambo ry'Imana. None ngo iyo bataza kuri ino channel bashobora kuba bari kwicwa n'ubwoba cyangwa no kwiheba. Ndashimana ku bwanyu Karangwa na Karemera muri China. Yes, muzanyandike mu mpe details z'iby'Imana yabakoreye. Twakira ubuhamya bwanyu n'amashimwe yanyu. Nawe aho hose ku isi, Imana iri kumwe nawe kandi aragukunda, nta mpamvu yo gutinya no kwiheba. Imana ibageneza aho muri. Ubwa gatatu ni Gasana, ari Gicumbi ni mu majyaruguru y'igihugu cyacu, igihugu cy'u Rwanda. Gicumbi mu karere ka Gicumbi ni mu majyaruguru, mu ntara y'amajyaruguru. Pastor, ugiyewe nkwita papa wanjye kuko aho wankuye kubw'ijambo tugezaho harakomeye cyane. Mana we, muri make wanyujuje kwizera kwinshi, wanyujuje amahoro menshi, wanyujuje ubutsinzi bwinshi. Kuva natangira gukurikira iyi channel yawe, ubuzima bwanjye nakira ibitangaza umunsi ku munsi. Amen. Gasana, komeza ukurikirane iyi channel, ugubwe neza mu izina rya Yesu. Aho uhora utubwira ko Imana idukunda kandi twitayeho, byankoze ku mutima cyane, nakize ubwoba n'amaganya nari mfite yose. Nizera ko Imana iri kumwe nanjye. None pastor nkubwira uyu munsi, Imana yankira inzira aho ntabonaga hari inzira, nuzuye kwizera kwinshi n'ibyiringiro byinshi. Mushumba, Imana igumugisha. Gasana, ukore share n'abandi bumva ijambo ry'Imana muri Gicumbi n'ahandi hose muziranye, bumva ijambo ry'Imana ibafasha. Benshi barihebye kubibihe twagiye tunyuramo, ariko nakubwiza ukuri, wowe nkurikiye nta mpamvu yo kwiheba. Umuntu wiringira Uwiteka ntago azakorwa n'isoni. Wiringira ijambo ry'Imana tukugezaho, ibyaha bizahinduka. Imana imushe Gasana uri Gicumbi. Kiza kundi bakandi bamwita Pamela. Pamela ari Manchester mu Bwongereza. Pamela turagushuje uri Manchester mu Bwongereza. Manchester mu Bwongereza, turabashuje mwese mukurikira iyi channel aho muri Manchester mu Bwongereza. Ndashima ko Imana yankoreye igitangaza gikomeye binyuze mu gukurikira iyi chaîne yawe. Pastor, uri umugabo mwiza cyane utugeze ijambo ry'Imana. Urakoze Pamela. Nari maze igihe naragize trauma, napfushije papa wanjye ari gihe murwaje ampfira mu maboko. Bintera gukuka umutima n'ubwoba bwinshi, byatumye mbura ibitotsi imyaka 4. Nari maze imyaka 4 ntasinzira. Mama yaramvuje hose mu baganga bakomeye, bampa imiti binini ndamira biranga, bantera inshinge biranga. Mu by'ukuri nasigaye meze nk'umusazi. Mama yamfungiraga mu nzu yabaga agiye kugira aho ajya, akamfungira mu nzu ngo ntagira aho njya. Biba bibi cyane, ndaremba, nyoberwa icyo gukora. Nari narabaye nk'umusazi. Mana yanjye, imyaka 4 Pamela adasinzira. Yari yararwaye trauma kubera gupfusha ise amupfira mu maboko, ari urumurwaje kandi ari umukobwa ukiri muto. Bituma hahamuka, agira ubwoba bwinshi, bituma buru ibitotsi imyaka 4. Yamaze imyaka 4 adasinzira. Abaganga ntako batagize bamutera inshinge bamwe imiti, ariko byari byaranze.
ubwo yasigaye ameze nk'umusazi, yabanaga na nyina, nyina we agashaka kugira aho ajya, yasigaye amufungiranye mu nzu ko yari ameze nk'umusazi. Ntiwabyumva utarambonye kuko namaze imyaka 4 ntasinzira, narabaye nk'umusazi. Mana we, naravuye mu ishuri, bamfungiranaga mu nzu. Mama yari yarabaye, mama byari byaramurenze, yarabuze icyo gukora. Ngo hanyuma ubwo narebaga ino channel yawe fungiranye mu cyumba, aho avuga ngo hari ibintu bihindurwa no gusenga no kwiriza ubusa, Mariko 9:29, ndabyumva mbitekerezaho cyane, mbwira mama nti ngiye kugerageza ibyo uyu mugabo yigishaga. Uwo ni Pamela, mwaje kugerageza ibyo nigishaga byo kwisenga no kwiriza ubusa. Naririje iminsi 3 ntarya ntanywa, ndira nsenga mvuga ngo mana uriya mugabo yavuze ngwino nkize ntabara. Mara iminsi 3 ninginga Imana ndira. Pastor, ubu nkwandikira narakize neza, maze ukwezi kurenga sinzira neza ku buryo ndi gupanga gusubira ku ishuri. Imyaka 4 Pamela adasinzira, yasinzira amaze kumva ijambo ry'Imana hano, aho twigishaga tuvuga ngo bene uwo ntakurwaho n'ikindi uretse gusenga no kwiriza ubusa. Mariko 9:29. Pamela ubuhamya bwe burakomeye, kumara imyaka 4 wabuze ibitotsi, ntako abaganga bakomeye bagize, ariko ukumva ijambo ukaryizera ukarikurikiza. None pastor, ubu nkwandikira narakize ndasinzira, maze ukwezi sinzira neza ku buryo ndi gupanga gusubira ku ishuri. Yaravuye ku ishuri, yaravuye mu ishuri kwa kuta iyo trauma. Pastor, sinzi icyo nakubwira kuko jye na mama turagukunda cyane. Imana igumugisha. Amina. Nawe nkurikiye, hari cyakunaniraniyeho, birashoboka ko hari cyakunaniye, birashoboka ko hari cyananiye abaganga, hari cyananiye family yawe, nta kutagize, nta kindi. Umva ijambo Yesu yavuze Mariko 9:29, bene uwo yavuga umudayimoni, bene uwo muruho, bene uwo mudayimoni, bene uwo muvumo, bene icyo kigeragezo, bene icyo kibazo, nta kindi cyagikuraho uretse gusenga no kwiriza ubusa. Pamela no arabihamya, aba i Manchester mu Bwongereza, yamaze imyaka 4 yarwaye trauma adasinzira kubera se yapfushije ari mu maboko ye, arwara trauma, amara imyaka 4 adasinzira, ariko yumvisha ijambo araryizera, asenga iminsi 3 yiriza ubusa, Imana imukuraho umwuka wo kudasinzira. Pamela, twakira ubuhamya bwawe burakomeye, nawe nkurikiye wabikora, Imana ikagutabara. Haleluya. Christopher ari muri Oman, tugeze ku wundi wa 5. Christopher ari mu gihugu bita Oman, igihugu cy'Abarabu kiri muri Aziya. Christopher ari muri Oman. Pastor, nkora hano muri Oman mpamaze imyaka 17. Nagize ibibazo bikomeye, natewe nuko company nakoreye yanyambuye amafaranga yanjye. Ubukene burankubita bumera nabi, ngeraho kubura amafaranga yo gukodesha inzu njya gucumbika mu bandi basore. Bari baranyambuye $187 by'amadolari. Christopher uri muri Oman yakoreye company yaho ngaho muri Oman, bamwambura $187 by'amadolari, bimushyira mu bukene bukomeye, ajyana n'ingo no kodesha inzu ye, ajya gusembera mu bandi basore aracumbika. Bari baranyambuye $187 by'amadolari. Nari mbakoreye igihe kirekire. Ubwo narebaga iyi channel yawe uvuga kwiriza ubusa ko ari urwego rwo hejuru rwo kurwana intambara, byankozeho cyane, byari Mariko 9:29. Numva ndabyizeye ko nanjye nirije ubusa Imana yantabara. Saba urushya iminsi 2, nirirwa mara iminsi 2 mu nzu, niriza mu nzu, ntava mu nzu, ndiriza Imana, inginga Imana. Pastor, nukuri ibyo wigisha birakora. Ubu nkwandikiye bamaze hashize iminsi 5 banyishyuye kashi zanjye zose. Kashi ze umva izarizo $187 by'amadolari. Ni Christopher ari muri Oman, yakoreye company mwambura $187 by'amadolari, bimuteza ubukene, yego naho niko kwikodesha inzu, ajya gucumbika mu bandi basore. Ariko ubwo yumvaga ijambo rimwe Mariko 9:29, ijambo atejeje hangaha yuko bene wakurwaho nta cyamukuraho uretse gusenga no kwiriza ubusa. Afata iminsi 2 yirirwa mu nzu nara mu nzu, ari mu dasohoka iminsi 2 asenga atarya atanywa, yinginga Imana mu mutabari. Umva ko avuga ngo ubu nkwandikiye maze iminsi 5 banyishyuye kashi zanjye zose. Uti byagenze gute? Maze gusenga iminsi 2 nasubiye mu kazi.
nasubiye mu kazi bisanzwe. Hashize icyumweru kimwe mvuye mu masengesho, boss mukuru nyiri company anyuraho ndi mu kazi, aransuza ambaza amakuru, ambaza niba bigenda. Numva umutima wanjye nemeje kumusobanura ibyambayeho. Ako kanya mu mutima wanjye nemezwa kumutekereza ibyambayeho byose. Ntangiye kumubwira, abona ko ari birebire, afata ukuboko tujya mu office ye, ambaza ibyambayeho, ndamusobanura byose. Imyaka maze 17 muri company ye, imyaka maze hahembwa, byose mubwira ibyambayeho. Nuko ahamagara umushefu ushinzwe abakozi, amubaza icyabaye kugira ngo batanyishyura. Uwo ushinzwe abakozi abura icyo amusubiza, ambwira ko ushobora kuba bararangaye. Uwo boss nyiri company ahita amutegeka ko banyishyura amafaranga yanjye yose. Pastor, ibi nkubwira ni ukuri, banze unyumve pastor, ntararangiza ubuhamya bwanjye. Uyu mu boss nyiri company kuva imyaka 17 nkora muri company, n'ubwa mbere naye mubonye amaso ku maso. Ubundi nta haba akunze kuba ari mu mahanga. Byarantangaje kuba yaraje akampitiraho akansuza amaza amakuru. Ndi umukozi wo hasi cyane, ntiyakabaye nansuhuza, ariko ndizera ko ari amasengesho nari nasenze yatumye ansuhuza. Ategeka umuntu kunyishyura amafaranga yanjye yose, sheke y'amafaranga y'amadolari 47. Ndashima Imana ya pasiteri ko ikora ibitangaza. Ndasaba abakurikira icano yawe kwizera cyane ibyo wigisha byose, kuko birakora, nanjye byarankoreye. Amen. Undi Christopher ari muri Oman. Sinzi aho uherereye unkurikira, ariko wakwambuye ikibazo ufite gikomeye, hari Imana ibikemura. Wiyije usukajya imbere Imana, nawe yagutabara. Christopher, turatangaye cyane kuguhamya uduhaye mu 42 by'amadolari baba bakwambuye, Imana ikabikwishyuriza kubera gusenga kwiriza ubusa. Bene icyo kibazo ufite, bene izo ntambara ufite, bene ibyo byagize ufite, bene byagushoboye, nta kindi cyabikuraho no gusenga ukiriza ubusa. Imana yo mu ijuru ikabakora ibitangaza. Mariko 9:29 naho nkukize kuhasoma. Imana ishimwe. Christopher, Imana ihabwe icyo gutangaza gukoreye. Tugeze ku kundi witwa Joanna ari Cape Town, South Africa. Joanna ari Cape Town, South Africa. Mbikuye ku mutima, ndagushimiye cyane kubw'ijambo tugezaho pasiteri. Nari mfite intambara nyinshi, ndi confused, ariko pastor igihe gito maze nkukurikira narafashwe cyane, kandi Imana yantabaye. Pastor, nari naragambaniwe ndafungwa, hatirwa imyaka 3 y'igifungo kandi ndengana. Naje kubona video yawe wavugaga kwiriza ubusa. Mariko 9:29. Iri jambo ryakoze ku bantu benshi. Nawe ari gukora mu izina rya Yesu. Mariko 9:29. Naje kwiriza ubusa, naje kubona video yawe uvuga kwiriza ubusa. Mariko 9:29. Niyemeza gusenga ndiriza. Niriza iminsi 5. Ubwo nari maze amezi 6. Ngeze ku munsi wa 4 nsenga, numva ijwi rirambwiye ngo kuko wizeye ijambo uratabawe. Oni Joanna ari Cape Town muri South Africa. Baramugambane baramugambira baramubeshyira afu. Bamukati imyaka 3 urukiko rwemeza imyaka 3. Yabonye no channel yanjye ndiho mbwiriza nigisha amazi amezi 6 muri gereza. Mvuga kuri Mariko 9:29 ko bene nta kintu kimugoze gusa no kwiriza ubusa. Nawe gereza urimo wayiva mu izina rya Yesu. Hari Imana ikora ibitangaza. Ngeze ku munsi wa 4 nsenga, numva ijwi rirambwiye ngo kuko wizeye ijambo uratabawe. Nyuma y'ibyumweru 2 mvuye mu masengesho, boss nakoreraga azaho nari mfungiye, asobanura ko yambeshyeye. Abashinzwe gereza baratangara, bamusaba kubyandika akabisinyira. Nuko arandika arabisinyira. Abayobozi ba gereza babijyana mu nzego za leta zibishinzwe inkiko, bagaragaza ko nabeshyeye. Ubu tuvugana pastor maze iminsi 3 funguwe. Ibyari imyaka 3 y'igifungo byavuyeho. Hari Imana itabara abantu muvandimwe. Haleluya. Joanna, wajya kwe bwantangaje cyane.
nashimye Imana cyane. Joanna na Christopher mwese bamaze kutugezaho ubuhamya, birakomeye. Gusengukiriza ubusa nanjye niyo numva izindi imbaraga zirenze izo nari nzimo. Icyo kibazo cyakunaniranye, uwo mwene wanyu ufunze, nawe gereza urimo, wenda barakubeshyeye, wenda warahombye, uri ahantu mu kazi tutasobanukirwa, ariko usengukiriza ubusa, Yesu yagutabara mu izina rya Yesu. Joanna uri Cape Town, twumvishe ubuhamya bwawe, Imana ikugire neza, ndetse ndatuye ngo gusubize mu kazi kawe mu izina rya Yesu. Tugeze ku gundi wazogeje ubuhamya ari yitwa Julienne. Julienne arahitwa Quebec muri Canada. Julienne ari Quebec muri Canada. Pastor ndakurikiye cyane bishoboka. Namenyisha no kubera musaza wanjye tubana. Imana ishimwe iyo ikuvugiramo ijambo ryiza ritwubaka. Imana ishimwe Julienne rwose. Nari nihebye cyane, nuzuye ibikomere by'ubupfubyi n'ubupfakazi. Nabaye imfubyi nkiri muto cyane na musaza wanjye. Maze gukuraho gate, maze gukura ndashaka, maze gushaka, maranye umwaka umwe n'umugabo arapfa, asigira inda y'amezi 4. Mutekereze ibikomere bane. Julienne ari Quebec muri Canada, yabaye imfubyi akiri muto na musaza we, bamfubye bose barapfuye. Amaze kumukobwa mukuru agize ngo arashaka, amaranye umwaka umwe n'umugabo arapfa, amusigira inda y'amezi 4. Byari kwiheba gukomeye n'ibikomere bikomeye. Ariko amezi 4 ndakomereka cyane, byongera kubyo nari isanzwe by'ubupfubyi. Ngira musaza wanjye turiheba, dushaka no kwiyahura. Ndiheba cyane, nuzuye ibikomere. Nashatse kwiyahura 6 zose. Nyuma yo gupfakara nashatse kwiyahura 6 zose, ibikomere n'agahinda. Musaza wanjye akantesha, akambwira ngo bizarangira. Ariko kuva ntangiye gukurikira wigisha, narahumurijwe cyane. Dore amagambo ukunda kuvuga yanyubatse cyane pasiteri. Irya mbere ukunda kuvuga ngo bidashobokera abantu, ku Mana byose birashoboka. Nawe dukurikiye, ibidashobokera abantu ku Mana byose birashoboka. Irindi jambo no kuvuga bavuga ngo Imana iguhaye andi mahirwe y'ubuzima. Narayakiriye cyane. Irindi jambo ryamfashije ukunda kuvuga ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka. Irindi jambo ryamfashije bavuga ngo abiringira Uwiteka ntibazakorwa n'isoni. Pastor, ayo magambo nkubwiye yaranyubatse cyane, ankoramo akazi gakomeye, ankoramo kwiheba, ankoramo ubupfubyi, ankoramo ubupfakazi. Uyu munsi ndi umugore wishimye, nge na musaza wanjye tumeze neza. Imana igumisha pasiteri, watubereye umuhanuzi ukomeye, watubereye umubyeyi kandi utatuzi. Imana igumugisha. Amina. Mana ya Israeli, Mana ushimwe ku bwa Julienne. Muvandimwe naho nkurikiye, ushobora kuba ufite ibikomere, naho ushobora kuba uri imfubyi, cyangwa ushobora kuba umupfakazi, ushobora kuba ufite ikibazo gikomeye cyatumye wiheba, cyatumye ugira ibikomere. Ariko nawe kumere nka Julienne, ufashwe n'aya magambo, ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Kandi Imana nawe yaguha andi mahirwe mu izina rya Yesu. Kandi hahirwa umuntu wiringira Uwiteka. Abiringira Uwiteka ntibazakorwa n'isoni. Julienne, twakiriye amashimwe n'ubuhamya bwawe, birakomeye cyane. Imana ihabwe icyubahiro. Yes. Nawe Imana yakugirira neza. Reka tugeze kuri Victor aho bita London mu Bwongereza. Yambwiye ngo Pastor ndagushimira cyane kubwicano wadushyiriyeho kutugezaho ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana utugezaho ryatumye mbabarira umuntu wari warampemukiye. Uwo ni Victor ari London. Ijambo amaze igihe yumva kuri no channel ryatumye ababarira umuntu wari warampemukiye. Kubw'ijambo tugezaho byatumye numva umutima wanjye ukunze Imana cyane. Nari mfite umutumaranye dufitanye ikibazo kimaze imyaka 18. Ariko igihe kimwe ndiho numva channel, ndiho numva ijambo kuri channel yawe, numva umutima wanjye urambwiye ngo nimbabarire abampemukiye. Nafashe urugendo njya kumureba, ndamusaba imbabazi, turiyunga, ubu ni inshuti yanjye ikomeye. Mushumba, tugushimiye kubw'ijambo ryiza tugezaho. Uwo ni Victor uri London. Nawe ufite umuntu wakubabaje, mubabare mu izina rya Yesu. Victor, turagushimiye kubw'ubuhamya duhaye. Kubabara ni ikintu gikomeye cyane abantu benshi kibananira, ariko Victor kubwo kumva ijambo kuri no channel washoboye kubabarira. Victor rero nagusaba inkunga nta yindi, sunika sharing ijambo ry'Imana wumva kuri no channel, sharing n'abandi bagenzi baho bari London n'ahandi bose muziranye. Imana yumva Victor, Imana ikugire neza, komeze ubabarire, komeze ubabare n'abandi bose, kandi umucuti wawe mujye mwumvana ijambo ry'Imana. Imana ihamugisha. Tugeze kundi muntu
ari Bujumbura bita Kalisti ari Bujumbura. Kalisti uri Bujumbura, ndagushimiye Pasiteri kubw'ijambo ryiza utugezaho cyane. Nge na famille yanjye turagukunda kubwo kuturema mu mutima. Tuba twuzuye ubwoba bw'ubuzima, ariko waraturemesheje cyane kubw'ijambo utugezaho. Urakoze Pasiteri. Kalisti nawe Imana igumugisha, twakiriye mashimwe n'ubuhamya bwawe, wowe na famille yawe muri Bujumbura. Ndabashuje Bujumbura mu inshuti zanjye benshi. Usuze famille yawe mukoreshe ya n'abatakora subscribe bayikore, hanyuma mupartage ijambo n'abandi benshi bahumurizwe kumva ijambo ry'Imana. Tugeze kundi bitwa Mahirwe. Mahirwe ari Dodoma muri Tanzania. Mahirwe ari Dodoma muri Tanzania. Pasiteri, uratangaje kubyo utubwira kuri no chaîne yawe. Nari maze igihe kintasenga kuko aho ni Dodoma nta muntu numwe mwene wacu tubana, rije nyine kandi nari mushya Dodoma. Hanyuma bituma niheba mbura icyo gukora, mbura icyo aho najya nteranira, ariko sinzi ko naje kuvumbura ino chaîne yawe, ntangira kumva ijambo ry'Imana. Nafunguye ku ijambo rivuga ngo ikintu kiruta ibindi, aho avuga ko nta kiza nko kubaho nta rubanza ufite. Nari mfite urubanza mu mutima wanjye bw'uko hari umuntu narabeshyeye, aza kugira ibihe bibi, aza kugirirwa nabi cyane n'abantu naramubeshyeye. Ariko maze kumva iyo jambo uvuga ko nta kintu kibi kibaho nko kuba ufite urubanza imbere y'Imana, narihannye. Pasiteri, ndagushimira kugira ngo tugezaho. Narihannye, Imana yarambabariye, aho ndi Dodoma byatumye nshaka n'urusengero nsengeramo. Pasiteri, ubarikiwe sana. Mahirwe, aho uri Dodoma, turagushimiye cyane kuko uhamya ukomeze ufite urubanza imbere y'Imana. Nta n'ikintu kibi kibaho nko kubaho ufite urubanza imbere y'Imana. Abaroma 4:8 ngo hahirwa umuntu witeka atazabaraho icyaha. Nawe ushobora kuba ufite urubanza imbere y'Imana, reka wiyunge n'Imana uyu mwaka ugubwe neza. Mahirwe yiyunze n'Imana yicaye kuri no channel agubwa neza. Nawe wiyunge n'Imana, Imana igukureho urubanza. Nta kintu kibi kibaho nko kuba ufite urubanza imbere y'Imana. Wiyunge n'Imana dukurikiye, Imana ibamugisha. Reka nsoreze kuri Paul ari New York. Paul ari New York. Paul ambwiye ko ari umutanzania uba New York. Arashima Imana cyane ko kubwo kuri kino channel yagejejweho n'inshuti ye, yasanze ayireba hanyuma akurikira ijambo ry'Imana. Paul umutanzania uri New York arashima Imana cyane ngo kubwo kumara igihe kuri kino chaîne yisanze ngo akunda Imana birenze uko ayikundaga. Yisanze akunda Imana birenze uko ayikundaga. Ni Paul New York muri Amerika yakunze Imana cyane kubwo kuri kino chaîne kubwo ijambo mugezaho. Ariko ngo cy'umwihariko ngo yumvise ijambo rivuga ngo gusoza neza. Waho nigishaga ijambo rivuga ko umuntu akwiye kwita ku iherezo rye. Ati Pasiteri, naragukunze cyane kuko watugejeje ijambo ry'ubwenge ryo gusoza neza. Nanjye uyu munsi sigaye nsenga kandi nitondera iherezo ryanjye. Ndagushimiye cyane mushumba ijambo tugezaho, kandi ndasaba abakurikira bose no chaîne kujya bafashwa n'ijambo utugezaho. Urakoze cyane. Paul New York, turagushimiye cyane kubw'ubuhamya bwiza utugejejeho. Yafashijwe cyane n'ijambo rivuga ko kubw'iherezo. Ijambo nagejejeho natamujana kuri no chaîne, nawe waza kwireba irahari, imaze igihe gito rigezeho. Nawe wite ku iherezo ryawe. Umunyabwenge yita ku iherezo rye. Ndabashimwe se bakomeje kumurikira. Utarakora subscribe uri kuyikore. Uyu mwaka ugubwe neza. Usharinge n'abandi ijambo, upartage ijambo n'abandi, uri sharinge n'abandi, ukore like, ukore icyo na comment. Mwese baduhaye ubuhamya turabashimiye. Nawe Imana kugira neza. Reka nawe Imana ijambo tukugeza hano, Imana itume kugukiza indwara, Imana itume kukubohora. Ngo Imana itume ijambo ryayo kugira ngo dukize indwara, ituye no kujya mu rwobo. Ndagushimiye rero nkurikiranye usharinge ijambo ry'Imana kandi ugubwe neza. Imana yagukunda mu izina rya Yesu. Amen.